nkaba narakunze element. Kibazo rwose. Nge anyemereye akambwira ati rwose. Ti ka mereza. Nge namuha. Tukabyarana umwana. Apana kumuha gusa. Nge tukabyarana umwana. Kose byanshimisha cyane nenda. Abyara umwana usa. Hari kibazo. Nase ko umukunda kumuha hari kibazo kirimo. Nge ndamukunda cyane namuha. Nakoze kugira ngo nzagere muri Kigali. Twe twahura ko nabigerageje inshuro nyinshi guhura nawe biranga. Ariko nabo gatwa bisa kose kwinshuro. Ubu uragenda umubonye? Ewana, na gusubira mu cyano naramubona. Element gusa. Nta wundi wa. Kareka. Ni element se. Keretse rero. Nje anambye ati rwose dukorana ubukwe rwose banza nawe ngeze mu ijuru napfuye. Kibazo Imana nibibona ko nakunze element bakanyica, nta kibazo nzapfa ariko nzaba naramubonye twarabonanye. Ako byi bazamba bari bazanyica ruko byibura twabyaranye umwana. Nzamusige bavuga twa bisa kose Josiane yabyaranye na Ere. Amushege abo bamukunda bamwihorere. Kuko ya ntago ari ibintu byahiti. Ko ngenda mukunda urumva kuba naturuka cyangugo inyamasheke nkaza nawo nsabanukiye muri Kigali cyane kubyo nshaka hiti. Ngenda mukunda cyane nta kindi nifuza. Ngenda mushaka ko tubonana. Nyine nanjye akanyemerera nyine akangira umukunzi kuko ndamukunda nyine tugakundana none se ntabwo byumva akaba yangira n'umugore twemeye ko turibanze tukabibwira abanyarwanda bakaduha n'ibitekerezo ubundi tukamugushakira koko mugahura ubundi nutamubona biragenda bite indera sha haje ubwo nta bindi bitaro bitari inderara by'abarwayi bo mu mutwe urumva kuko ahanageze ni danje abarwayi bo mu mutwe genzi indera aha nyabune kugwa nango naba nkwiriye indera banjyana mu kindi ki kirutaho wowe muri wowe ku giti cyawe urumva utari kurindagira nge nabo ndi kurindagira kuko uwo nkunda arahari kandi abaho ni muzima kandi ngomba kumubona ntazo no kumbwira ngo narindagiye gute kuko ndase n'icyaha ninde wavuze ko harya ukora iki akazi kawe ka buri munsi sha so navuga ngo nkuri iki ngewe nyine ntorora amatungo ndi umushomba y'ingurube niko nabivuga Jesus ntorora ingurube ariko sizanjye uri umushumba w'ingurube none ushaka kwimariya na element none se kuba ndumwe producer mukabana mukajya muryamana mukagira gute none se kuba ndumwe kuba nororeye ingurube hari ikibazo none se ntabwo nazivamo nanjye nkaba umusirimu nk'abandi hoya wana bitewe nuko namukunze ndabizi nabashyira mu gaciro Juno zabandi bantu nabyo byongiye zabandi rumva nabo barambiye akazi bamuhaye ngo akazi ko kugera agira inguru uragira inguru ube nkazi ngahe ni inguru ubu munani abaziri inyuma kandi kano ngiye kurenza ureka nkihore oya uvuga n'ushaka ukarenzeho nta kibazo oya ngenda zidagira oya nta kibazo ntabwo nakumva abari inyuma y'ingurube umunani reka ndekera oya nako nari bukongeyeho no kereta byivugiye kana ariko si sa mushakunze keze nakavuze je navuze ko uri inyuma y'ingurube umunani cyane uziragiye si byose nuko none ngo urashaka producer element mu producer wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda akurongore nge ikintu nifuza nuko yangira umugore kuba ndagiye ngo nyine wowe wabitekereje ibyo ibintu mvuga ndi seriye nge ndamukunda none se nareka kumukunda nge ndamukunda mwiyumvamo buji ariya ntago yazimye bushi kandi ntago ariwe ugomba kumenya ko amabere yanjye ahagaze nge nireberaga gusa ariko none se niwe ugomba kubimenya wenyine kuko niwe nkunda uba amabere yawe uzayashibura uyamwereke se nana yamwereke abagabo basigaye ngo bakunda konka kubi ibyo nabyo baraje bakonye ndamukunda cyane ariko ndabizi neza ko none se ubundi element niwabonye gusa niwabonye ba jihadi ba aba wibambwira wa abandi babasore nibande b'ingaramakirambi niba ingaramakirambi jihadi hari nka seburi koko papa sava hakaza ba mitsutsa abo ngabo nta bagore bafite kuki wahisemo ubundi element nuko nyine ari we nkunda amarangamutima yanjye umva niwe ariho wenyine kandi ugatinye gukubitwa cyangwa gupfa ufite umuntu wapfira wapfira nde wowe nge element na namupfira ariko biratandukanye urumva kumupfira nkapfa ngenyine urumva harimo akantu basigara n'ubundi abakobwa bamukunda
bibaye byiza ko ari nge umukunda cyane twapfana nyine tukabangara mu na Juliet ifuhe ryaratangiye ubu element uramufuhira none iyo mubonye ari kumwe nundi mukobwa mu ndirimbo nawe gati shara baramutwaye nyine nkarira ariko cyawe naho kijya ndabizi neza ko mu byawe se na element uramubona arimo rwose ibyawe rero reka nkubwire nizo ngurube alright reka mbasuze cyane abakunzi mwese wa Five Guys TV nize komeze fresh cyane ho muri ryano no kwisi ye nitwa Junior umusore wanyu tajye mu bigozi muhambira ikindi kuba ku mushwisi muwe zagaca reka mbashimire mbifuriza ibihe byiza rwose mwe mwakoze subscribe kuri channel yacu namwe mutarayikora ni mutuve mideni Five Guys dukeneye kuba Six Guys kugira ngo tube Six Guys nuko wowe uba washyizeho subscribe kugira ngo tujye tubana twabaye Four Guys yariya shimwe ntago ndi bumuvugeho abantu twaberetse video twaragabanutse koko we twaragabanutse mwabantu mwe twari Five Guys havuye mu umwe umusibe jo none ubu turi four usuguhindura izina ra ntago duhindura izina ahubwo mukore subscribe kugira ngo twongere twuzure Five Guys n'ubundi so rero n'ubwa mbere tugiye gukora ikiganiro n'ubwa mbere ngiye gukora ikiganiro gisekeje kuva natangira ibi bintu uyu mukobwa yitwa Josiane hari irindi ninde muhawe n'Imana iyegereze mikoro muhawe n'Imana Claudine irariri mukuye icyangugu Nyamasheke iwabo na Vavadori Mbogo ako karere na uyu nabwo nikavukamo irari rya mukuye yo ararikiye element ere diramuzana ati element ndamuzaniye urukundo aje kumureba avuye icyanguko uyu mukobwa navuze nireka muwegereze asobanura ukuntu umubiri we wamutegetse akaba keneye ku element ngo begerane mwabantu mwe twagiye tubona ibintu bya Juno kizigenza na Joyeze twagiye tubona abantu bagiye batandukanye ati nkunda runaka Bruce Melody haryo wari waramusariye ninde vava hariko gahunda kuniteye uyuwe yateze ejo arazamuka agera inaha ubu turi kuvugana aracumbitse reka mbari kombyita ngagomba gusubira mu cyarobonye element nabanza dusobanurire subiramo amazina yawe yombe ubundi uvuge niki kuzanye kigali nitwa Mahawe n'Imana Josiane nkaba narakunze element nkuko wabivuze koko ntago ari irari nge ndamukunda byanyabyo mbega nge ndamukunda cyane Element mukanya wavugaga ko ngo wamuha nta n'ikibazo kirimo. Na kibazo rwose. Nge anyemereye akambwira ati rwose. Ti ka mereza. Nge namuha. Tukabyarana umwana. Apana kumuha gusa. Nge tukabyarana umwana. Umuhaye bwo byaba ari itegeko kwa gutera inda. Sibizi mara niyo. Niyo biza ariko kabisa kose byanshimisha cyane nenda. Abyara umwana usanga we. Harya ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 20. Nese umuntu ufite imyaka 20. Uri kuri mikoro. Kuri televiziyo ukurikirwa n'abantu 100,000. Ukavuga ngo Jeremy nga nsabye namuha. Nta nubwo ufite ubwoba kumubyeyi wawe yabona uvuze wavuze ijambo. Yes. Nose hari ikibazo. Nese ko umukunda kumuhari ikibazo kirimo. Nge ndamukunda cyane namuha. Bana yanjye. Ubu ngubu element wamuha namuha cyane rwose namuha abinsabye namuha kuko ndamukunda cyane urumva umuntu ukunda nacyo wamwima atagusabye se urumva nyine naba ndaburishe ariko byaba byiza rwanza nuko yisengera ariko narumva nabyo byaza mari kuko umuntu yakora amasengesho kugira ngo uyibone gusa ni ngawe nakoze kugira ngo nzagere muri Kigali tuwe twahura ko nabigerageje inshuro nyinshi guhura nawe biranga ariko nabo gatwa bisa kose ku inshuro ubu uragenda umubonye ehwana na gusubira mu cyano naramubona tubwira ubundi mbere yo kumuha kumuha ndaza kubitindaho ariko abantu bagira n'amahirwe uzu mukobwa uyifaje akavuga ngahuri hose ubu bizi ko naguha nawe
ubu hari abantu bari kuvuga bati kano kantu wakanyihera. Oya ne element gusa. Nta wundi wa. Kareka. Ne element se. Keretse element. Niba atari ibanga ubundi umukundira iki? Kamubwire. Buriya rero kibazo cyo kuvuga ngo ukundira icyo umuntu. Gese nashobora. Nyine ni bicyo umubona ho ureba gato. Nge ubwange. Nge no kumubona biba bihagije. Mbega nge ndamukunda nabonye mukunda gusa. Ntago subana ngo mukundira iki? Ntago uru rukundo rwa rushingiye ijana ku ijana ku busambanye. Ntago ari byirari nagusobanuriye. Nge anambye ati rwose dukorana ubukwe rwose banza nawe ngeze mu ijuru napfuye. Go. Rwose pe byaba ari byiza cyane kuko ndamukunda kandi cyane. Hari igihe usanga nka element abafite nk'umu girlfriend nyine akabona nk'uyu mwana arimo aravuga gutya akavuga ataka nzakica shahu. Ubwo nabwo ufite ko bazakugira nka dore imbogo bagahita bakubirindura bati atuvire mu nzira kuko byagenda kose ntago ari we mukobwa wenyine. Urumva umufitiye crush. Urumva umuntu nyine aravuka ariko nyine gupfa nta kibazo imana nibibona ko nakunze element bakanyica nta kibazo nzapfa ariko nzaba naramubonye twarabonanye ariko bazamba bariye bazanyica ariko byibura twabyaranye umwana nzamusige bavuga twabisa kose Josiane yabyaranye na Ere. Hundo kuno re imagination udo iyo umuntu ari kwimagine ibintu niko bya bindi bavuga ngo nemba ari umunwa wubake etage nemba ari oya se kandi ndo gutekereza ngo waryamanye na Trump cyangwa Biden ntacyo ukaba wabigezeho eh wapfa ari kugapfira ukuri Josia tujye ibi bintu elementi kazi se elementi utekereza ko iryo zina ryiwe atarivunikiye mu oh ariko urumva nta n'ikibazo sirumva eh ubu ni muhawe n'Imana Josiane elementi rikaza rikurikira cyane rwose ko ndamukunda kumukunda tubyihorere kuko si wewe nyine umukunda ubu urumva umushaka nyine wamushegeye neza neza nge namushegeye aba bamukunda bamwihorere kuko na rwose baye babiretse rwose. Hari abantu bajya bavuga ko ibi bintu abari nka hiti mukeneye gutwikira ku mustari runaka ngo igihe wavuze ngo ukunda Bruce Melody ukaza mu biganiro nk'uku ukagira ute ukajya guhura nawe abari nko kushaka hiti kuva na kera wumvise ushaka hiti ku buryo uvuga uti ndabicisha kuri element. Hoya ntabwo ari ibintu bya hiti ko nge ndamukunda urumva kuba naturuka icyangugu inyamasheke nkaza nawe nsobanukiye muri Kigali cyane ku buryo nshaka hiti. Nge ndamukunda cyane nta kindi nifuza. Uhakureba yagira ngo wataye ishuri. Hoya ntabwo nataye ishuri. Nge ndamukunda cyane. Uramukunda byonyine. Eh ntabwo ari ibintu byahita rwose. Sasa rero uretse ibyo by'ubusambanye, ubundi umushaka iki? Nge ndamushaka ko tubonana. Nyine nanjye akanyemerera nyine akangira umukunzi ko ndamukunda. Nyine tugakundana, nose ntabwo byumva. Kaba yangira n'umugore nse nago byumva koko nibyo nge nshaka arya cyakindi cyakindi cyaje no kitwa gute ariko shana numi none ujwa yeza afite ikintu yaje akavuga ati juno rata nuko twikomereze ntambya jwa yeza turi kumwe na Josiane bajo baki ndumva nsinzi cyane rwose hanyuma rwo buyemeje kuza gusarira muri Kigali neza neza ukaba umusazi tukakubona utoragura amashashingo element yabuze aho ndi kwibaza ubundi nutamubona twe twemeye ko turibanze tukabwira abanyarwanda bakaduha n'ibitekerezo ubundi tukamugushakira koko mugahura ubundi nutamubona biragenda bite indera sha haje ubwo nta bindi bitaro bitari inderara by'abarwayi bo mu mutwe urumva kuko ahanangeze ni danje abarwayi bo mu mutwe agenze indera aha nyabuneka ubwo ntabwo naba nkwiriye indera banjyana mu kindi ki kirutaho rwose kuko ndamukeneye cyane hano ushobora kuba wavurira urwayi bo mu mutwe harenze indera mu Rwanda ntaho ubwo nyine bashaka kandi banjyana ariko ngamubona abankuru umujyi wabujyana iwawa rihabu oya rihabu ni ibiyobyabwenge nyine uyu nguyu ntago ari ibiyobyabwenge ubwo nirindagira ry'ibitekerezo ariko kuki mwumva ko uyu muntu yakunze
ugaraka nkubaze ikibazo gwe muri wowe we kugita cyawe urumva utari kurindagira nge nawe ndi kurindagira kuko uwo nkunda arahari kandi abaho ni muzima kandi ngomba kumubona ntazo nuko umbwira ngo narindagiye gute kuko ndase ni icyaha ninde wavuze ko ari icyaha nabo ari icyaha kuko ndiye ndamukunda akikundiye Yesu naha na Yesu ndamukunda ariko element we rwose haryo ukora iki akazi kawe ka buri munsi sha suna avuga ngo nkuri iki nge we nyine ntorora amatungo ndi umushomba y'ingurube niko nabivuga Jesus eh ntorora ingurube ariko sizanje uri umushumba w'ingurube eh none ushaka kwimaria na element none se kuba ndumwe producer mukabana mukajya muryamana mukagira gute none se kuba ndumwe kuba nororiye ingurube hari kibazo ntase nango nazivamo nanjye nga umusirimo nk'abandi iwanyu hari amafaranga iwanyu simbize kuko cyangwa gundi nini oya ndi kuvuga mu rugi wanyu wacu nase nasaka zangundira ko iwacu basi dufite amafaranga ariko niyo ufite amafaranga umuntu apfa kujijisha hoya wana bitewe nuko namukunze ndabize nabashyira mu gaciro Juno namukunda cyane elementi rwose ndamukunda kandi cyane yose yese baranshaka mba ngaragara wa muntu we uramenye ibi bibazo byabaje no ubugira ngo nange binyimukire umuntu yarambiye kayiko juni ngo mfite abana babiri ako data byo narabikunze we yari n'umudiaspora afite n'agafaranga afate abana babiri nta kuntu waza uka tukareba ibyari byo ndavugana nge nange mfite umugore n'abana babiri genda nyiri umuntu mbimubwiye arambira ngimubwira ngakohereza amafaranga ntese yakohereza amafaranga ntacyo uramukorera ngo banze ugende umare w'icyumweru banze agatuza n'umugongo bihashirire ibi rero nyine bibaho ariko uyu woweho kigaragara ukimara gutambikamo ikintu cyo kuryamana ntago mbizi kelementa yiteguye ko mujya mu buriri pe icyo kibazo mfite ubwo ngo hoya nge naguhaye ntaguhaye igitekerezo sibyo se we ubwe ndabizi ko turi kuri reve imwe sibyo nge ndi umukene ndi umunyacyaro nyine urumva nakubwiye akazi nkora sibyo nge ndorora ingurube niko nakubwiye z'abandi bantu nabyo byongeye z'abandi urumva nabo barambiye bamuhaye ngo akazi ko kugeragira ingurube uragira ingurube nka zingahe eh ni ingurube umunani ingurube umunani abaziri inyuma kandi kabona ngiye kurenza reka nkihore oya umvuga n'ushaka ukarenzeho nta kibazo oya ngenda zirayumva nayo oya nta kibazo ntago nakumva abari inyuma y'ingurube umunani reka ndekera oya nako nari mukongeyeho no kireta byivugiye ako kanari ko si sa mushaka kunsi keze nakavuze yena muze kuri uri inyuma y'ingurube umunani cyane uziragiye si byose eh Nuko none ngurashaka producer element mu producer wa mbere mu gihugu cy'u Rwanda akurongore Nje ikintu nifuza nuko yangira umugore Kaho si naze siko kukurongora nyine Eh ubwo ni cyo gihuba warongowe Eh nese dushyire mu nyura bwenge Wowe urumva nyine mu bwonko bwawe ari hazima nta kibazo Hoya ndatekereza sibyo kuba wenda Utekereza neza cyane rwose ndakuba ndi umunyacyaro nose bivuze ko atari ibintu by'icyaro nabyo twavuze nose kuba ndagiye nyine ko wabitekereje ibyo nabitekereje ibintu mvuga ndi seriye nge ndamukunda none se nareka kumukunda nge ndamukunda mwiyumvamo kuki se ari we nakunze nyine mu Rwanda element akunda abakobwa bafite amabere ahagaze nabikubwiye na kare ayo mabere yawe arahagaze cyane rwose arahagaze nase arayo wabonye turebe nase uri element basi Oya kugira ngo wenda abantu baze no kubona ko nta wasimera nk'umuntu yamaboko gake ugaragaza amabere ture kuhagaza amabere arahagaze ahagaze cyane rwose nase urabona adahagaze umuntu utambaye isutiye urumva aho adahagaze ari ryo hirya ko wajya ngo ntirihagazera yego komanda ryo hino hano aha aba buri muntu wese abafite imiterere ye buje ariya ntago yazimye bushe kandi ntago ari wagomba kumenya ko amabere yange ahagaze nge nireberaga gusa ariko none se yuko niwagomba kubimenya wenyine kuko niwe nkunda uba amabere yawe uzayashibura uyamwereke se nana yamwereke abagabo basigaye ngo bakunda konka kubi ibyo nabyo baraje bakonyere muri Kigali wa muntu n'ugusubirayo atagihagaze urumva nge icyanguko
njye nshaka elementi aba bandi umbwira n'ubwo njya kwabona nashaka yonke nta wase yego ko mbana arumva umuntu umukunda namwimishyize ariko umuntu ufite imyaka 20 yonsate akuzi ko use imyaka 20 n'imike ya uburumva witeguye konsa rwose kako cyane rwose nabikora kuko nge ndamukunda cyane ako ndabizi neza ko None n'ubundi elementi niwabonye gusa niwabonye ba jihadi ba aba wibambira wabo abandi babasore nibande bingarama kirambi niba ingarama kirambi jihadi hari nka seburi koko papa sava hakaza ba mitsutsa bo ngabo ntambagore bafite kuki wahise mu bundi elementi nuko nyine ari we nkunda amaranga mutima yanjye umva ni wari wenyine kandi Uziya wicanye na kanyombya aho ngaho. Eh. Ucyo yabaye gukoreye no kuguhonda. Ariko kangubwire muri ya. Ugati haguruka usubira cyangwa ugo. Nugatinye gukubitwa cyangwa gupfa ufite umuntu wapfira. Wapfira ndi wowe? Nge element na namupfira. Ariko biratandukanye. Urumva kumupfira ngapfa ngenyine urumva harimo akantu basigara n'umundi abakobwa bamukunda. Bibaye byiza ko ari nge umukunda cyane twapfana nyine tukabangara mu na Juliet. Ifuhe ryaratangiye. Ubu element uramufuhira. None iyo mubonye ari kumwe n'undi mukobwa mu ndirimbo nawe gati shara baramutwaye. Nyine nkarira ariko cyawe naho kijya. Ndabizi neza ko mu byawe se na element uramubona. Arimo rwose. Ibyawe reka nkubwire nizo ngurube byibuze. Yesu kuguce ntege ariko mwabantu umwe mutubwire muri comment ibintu ndi kubwira uyu mukobwa ndi kurengera ndi ku ibintu ndi kubwira uyu mukobwa sibyo wowe nkugira inama reka tuvuge ko wenda uzamubona tukamushakisha ukamusuhuza nko kuri kubivuga akagugirira favela akaguhobera nyine bimwe wavuze ushaka akakwiyegereza ayo mabere yawaguye wendo kamwegereza da cawinse bya nago mabere yanjye guye sibyo ariko ibyo ni byavaho uzifatira kamodoka wigira cyangugu ubingurube ziragutegereje niko mbyumva ngewe urumva ngiye icyo nyine ne element sibyo se nyine ifuza kubana nawe hari ikindi nakubwiye ibyo byingurube uri kunega bya mucyaro natezanye yo ko ingurube ziriyo ese ubundi nduri kuziragira ubu kungu kudahare uziri kuvuza induru nazisigiye boss nyine arebo washyira uko ngiye narikundiye mfite uwo nkunda Nago nzahora ndagira inguruba ariko. Ninde waguha amafaranga yo gutegesha uzina? Ninde waguha amafaranga yo gutegesha uzina cyangwa? Ubundi kuva cyangwa ugere naha nangahe? Ugera neza neza nyabugogo. None nyabugogo? Ni 600. Harya bahagarira hehe ubundi? Muri Kigali. Muri Kigali uyu uvi cyangugo? Eh ugeze muri Kigali uhagarira. Nyabugogo. Nyabugogo. 600 byawe warabihebye? 600 se gusa ahubwo. Ne ubundi bigera no mu 2700. Nani gutyo kubera naje mu gihe cy'abanyeshuri. Hano rero harimo iki tugiye kugera tugeze ku ngingo ijanye no kuvuga ngo numubona ni igiki kizaba hagati yanyu ku munsi wo kumubona kumukwereka urumva so nagusubiza ngo iki nye ndamukunda nzamuhobera cyane hanyuma mubwire ko mukunda undi tusoka kandi nifuza oya numva se namusiga Azantwara njyane n'ose urumva yansiga kansigira nde Nta gukimubonye Yego se Oya yego n'abese sawa Element n'umukire ku buryo utamuzana muri ibyo bintu Ahubwo ikigaragara basi nuko kugurira ingurube aka noneho gye kintu ushaka kugusabira element ni yeranja kuhema cyeya ukugurira ingurube basi ugira giza uvuga utumustari kwahuye byuze yampinduriye ubuzima kurumva nimba uragira ingurube za bosi aramutsa kuguriye ingurube zawe nubwo zaba arebyire eshatu nta wasuka uragira izawe sikubyumva nawe ariko ibyo urukundo byo ni ingo nibiki kambwire byo bintu koko wowe urumva nta soni biguteye nta soni bineye kumukunda pe sibyo nta nubwo nepfunwe no kubivuga ko ndamukunda byanyabyo byo kumbwira ngo yangurire ingurube byo sibyo nyene nyene y'urukundo rwanje nangura ubushaka ingurube nye chaka elementi ariko ibyo byingurube ni ibiki nye ne elementi sawa gahunda yawe yo gusubira iwanyu ni ryari ngo twumve nimba ubwo bufasha buri buze kubaho tukamuguteretera mu gahura nakagiye kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri wenda tukabona nejo ku cyumweru ejo
Sasa na ubwo busabe ni butangwa akaduhakanira ati se uwo muntu uragira ingurube simushaka. Ubwo nyine azaba yifuje ko uwamukunze nyine apfa nakunze. Ko nyine namukunda cyane. Urumva inshuro naje kumureba ngamubura ni nyinshi. Ako byibura aho ari hose ajye umva ko mukunda. I love you so much. Nifuza kandi kumubona nkangira n'umugore ko ndamukunda. Ibyo uri kubibwira cameraman ariko. Oya, none se we nawe abona. Ndabizi neza ko hari hose azabibona. Nge ndamukunda cyane, sibyo? Kandi kuba ndo wicyangugu nibikuyeho ko natakunda element. Ibintu byitangazamo ko ngiye kuzabireka nigire muri comedy guko mba mbona abakomediye barabaye benshi. Nge mbahuza mwese nabo ba Joyeuse nabandi mwisekereza abantu. Joyeuse nano wonzi ngewe. Uramutse umumenye ukareba ibyo avuga nawe ibyo wabyure. Oya, kangubwire. O Joyeuse nyine ntabwo muzi ngewe. Cy'ingenzi nuko ngo ndelement kandi cyane ndetse. Haja iyo birenze cyane babivuga gute? Ntabwo birenze cyane mbizi ngewe. Umva sinzi. Urumva wabihereza iyihe nyito? Ibyo urimo. Keni si yabwiye umwana. Ngiye mukunda urukundo. Ngubwo uri mu bice. Ayi ndavuga. Ibyo ni mu nda bikomeje. None nawe ibwo urabikomeje urumva uri seriye nyine? Yego, kundi seriye. Nge ndamukunda. Uko tukora ikiganiro kigaragaza uyu mukobwa witwa Josiane muhawe n'Imana. Abantu mudukurikiye mubanze mugiriye inama uyu mukobwa. Njyewe guhamagara element cyangwa se kujya yakorera aho ngaho kumureba njyanye n'uyu mukobwa nkabahuza, ndaza kugendera kuri comment z'abantu muri bume. Ikindi wa mukobwa we hasigaye haradutse haranakuze ikintu cyitwa amarozi. Ubu ntago wabavuye cyangwa uje guhemukira element ukaza ubeshya ngo uramukunda. Oya, tugucekinge, tugucurike, tugucurane, ture ko nta bintu bitaka. Nta kibazo rwose. Urumva nakunda umuntu nkaza kumuroga ibyo by'amarozi nta n'ibyo. Ushobora kuza ubeshya ngo wamukunze kandi atari byo. Oya, none urumva twaba dupfa iki umuntu w'icyangwa gunyamasheki yo za Karambi? Murenge wacu ni Karambi. Urumva naza nje kuroga element se ngo musimbure mbe hadi babyita producer. Mu cyongereza ni producer. Hey, producer. None se ufite hari ugira mama na papa wawe? Yego, ndabagira bose. Nabo bamaze kujya mu babyeyi barwaje abana. Abana babo barwaye mu mutwe. Oya, ako kantu nawe sisawo. Nabo barwaye mu mutwe. Uri papa umuntu dukurikiye. Uri papa w'uyu mukobwa. Cyaye mama ukabona nk'iyi video twayisohoye. Watekereza iki? Si watekereza ko nawe ugiye mu mubare w'abagiye kujya bavuza buri kwezi. Umuhoza kwa muganga. Ariko kankubwire. Sinzi uburyo umubyeyi, sibyo? Yakubuza gukunda. Nari nabibabwiye ko ngiye kumureba kandi barabinyemerera. Barakurekura bati genda. Baravuga ati genda rwose. Sasa ikibazo gihari aba batipe batari bagira nk'ingongo bagira abagore cyangwa bagira iki? Usanga baba mu mageto. Ubu ni kujya kwa element muri geto ukinjiramo. Wenda wasanga ari kunywa ibitabi, simvuze ko abinywa n'urugero abamusaba inywa amayoga. Harimo ubusambanye n'iki? Wowe nta kibazo biguteye ibyo bintu kuko ntunamuzi, ntuzi naho aba. Ushobora gusanga nk'urumogi n'ukugenda nawe ugatumura ukagenda ukaba umusazi. Ababyeyi bawe n'aba element bikamera cyo kimwe. Urumva iyo ukunda umuntu nacyo utakora, na twajya tubisangira nyine tugapfa rumwe. Karabaye nase n'ubyumva nase kwa mukunda. Urumva navuga ngo amahirwe ufite nuko mu Rwanda nta rumogi ruhari nyine. Ndabize ibyo by'urumogi byo n'ibihaba ibyo. Arya ntiruraza ntibata. Ha, ibyo nibihoshe. Kandi ndabize sheri wanjye element rwose nago yabimwe. Na arakijijwe rwose. Niyo umubona ari kubona akijijwe. Ni umusore mwiza cyane ukijijwe rwose. Aro sheri. Ni nsabi. Mukunda vuze ngo ni sheri wiwe. Oya rwose, kuba namukunda. Ni aho nakabwiye. Ose kusetsa. Nasa nareka kumwita sheri. Yego, nubwo tutarabonana ngo abinyemerera ko nge ndamukunda da. Mirongo oya. Igihumbi nibirenga ku ijana azakubwira ati taha ugi wanyu reka gusara. Nimwahura. Sibyo? Ariko ayo mahirwe ntabaho ngiye kuvuga. Ariko aramutse abayeho akakubwira ati
wa mukobwa nene ndabona uri keza rwose nta wasingiye kujya nkurongora buri munsi igumira nahanga hamaze nge ngufata ngucanire buri gihe akurongora wasubiza iki hoya ibyo se byo nyene urumva arakijijwe se nari kubwiye shiribanye nago yabikora kandi nawe warabizi ko urukundo kwa rumera rakunda na warabizi ntago urumva ariko ushobora gusanga nko muri iminsi ari singo akababonye akana kiturukiye mu cyaro kagifite n'umuco numva ngo mama muri namasugi rimwe uracyari sugi yego ko mana cyane rwose urumva rinde wabarantugiye se kandi negereje nemene ese kuri kuvuga ngo uri sugi mbona ufite isoni mukuntu ntago uri sugi none se ibyo tunabiveho kuko uzari isugi ni tubyivire uzabimenya ubu rero aramutse kubwira ati rwose we ngwino nta kibazo hagatangira akajya gutunganya bihoraho wabyakira ukumva nta wasa oya ibyo se byo nyeneye nakubwiye ko nyeneye kuba umugore we isose nyine ikabimenya ko ndi umugore we nka umugore we wakaramata pana mwubwo buryo ndizi umyaka 20 hari ubwo kuba umugore byarageze cyane n'undi usanzwe urumva nawe urasetse none se umwaka umwe kuwutegereza bisaba iki 20 basigaye bashaka nisizi bari bavuze ngo ni 18 byaremejwe harya ho ngenda mukunda n'igihe azapangira ubukwe nta kibazo ukunda akunda abandi kambwiza ukuri njye nubwo yakunda ijana pfa kuza mu mubare w'abamukunda nawe ukakongeraho cyane rwose ntabwo ibyo binde ngo arakunga afite ayo sharing afite iki ibintu utekereza umuntu ashobora gutekereza bidashoboka ni nk'ibihe guhura na Yesu ariko mu Kinyarwanda baravuga ngo ikidahura ni imisozi bivuze ngo imisozi ntigihura mbega ungereranyije n'umusozi ibi bintu wowe urimo ni nko kuvuga ngo ikanyarira oya se kandi umusozi wa kanyarira uzazuhure n'uwiwanyu ku musozi ubaho cyangwa ikicukiro twicayeho ngo ejo mu gitondo ngo uzasanga yimukiye iwanyu ngo hari iwanyu haje hano mbese inzu y'iwanyu ukajya utekereza ko ari byiza hagarara kicukiro yimutse nariya amategura nimba ari amategura ni iki simba mu nzu y'amategura cyane ugasanga iparitse nk'ahantu hafi na stade amahoro cyangwa convention ariho yiteretse urumva ukuntu ibyo bintu bidashoboka izaba yatwawe n'umuyaga se izaza ari isuri isunika ni amadayimoni ibyo byo wibivuga kuko ntacyo imana idakora inzu kuko imana yemeye ko mva icyangugu sibyo ejo se yari tariki 13 urugero ni nibagiwe kamera imana irakoze kunyibutsa barafindura muzi barafinda ukuntu barafinda atazigira aba perezida na rimwe muri iki gihugu cy'u Rwanda keretse najya kuyobora nko mu Bugande ni nkuko nawe ibyawe na elementi bidashoboka igishoboka ni uko tugiye gushaka uburyo ki tuguhuza nawe wenda ukamusuhuza nitugucekinga tugasanga nta marozi waje uzanye ku cyangugu nibyo byonyine twemeye ibyo by'inkundo ngo no kurongorana no kugira gute ibyo byo rwose nkubwije ukuri nko kumva barafinda yarahiye muri stade amahoro ati jyewe barafinda sec kuba Fred ngiye kuyobora u Rwanda manda y'imyaka 5 iki kiganiro tunakirekeraho ariko reka nkubwire uzi neza ko nabye Imana idakora uzi neza ko aka kanya Imana ishobora kubikora tukanabana tugakorana na Mariya kwe cyisi Imana itaratuma barafinda yobora u Rwanda reka Imana yireba ibintu bihengamye kabireka oya nkubwire nanone ibyo bya barafinda n'u Rwanda ntabwo wabigereranya rumva rero Imana mwayigize nk'ahari injije oya ntabwo ari Imana mwumva yakora ibintu bitari byo nayibireba urumva niba ari barafinda kuyobora u Rwanda ntabwo byamukunda kuko dufite perezida wacu udukunda kandi rwose nahore ku isonga ntabwo tumushaka azajya kuyobora ahandi hatari mu Rwanda none niba barafinda atazigera yobora igihugu cy'u Rwanda na rimwe mu mateka wowe urumva uzabana na elementi mu nzu ukaba umubera umugore ibyo bintu bya barafinda n'ibyawe byose ni cyo kimwe umva umbwire itahire ujye imyamasheke ujye kwiragirira izo ngurube nyine nta wasi cyakoze ntiwava muri kigali nyine utamusuje twarabyemeje tugomba kubigukorera ariko ikitwa ngo kubana mu nzu ngo akagutera inda ngo sinzi ngo mukaryamana ibyo ngibyo byo abantu nibamfashe njyewe bagufashe njyewe nkeneye kwa mbere umugabo sinzi impamvu uri kuvuga ibyo bya barafinda
barafinda naho muri nawe kuko ngenda narakunze siko wajya ngo uri serie nge ndi serie cyane none se urajya mbikwereke gute ko ndi serie bibintu mvugana mbega na story rimo numvugana n'ukuri hari giye barafinda to turi kuganira yavuga ati yewe nzarahira nkabona zarahira nyine tuzagira igihe tujye muri stade tudekore tuvuge tudekorere barafinda aze amanika ikiganza avuga ati ndahiriye kuyobora Rwanda iyi manda ibaza umuntu kubwangara ashaka kuyobora manda yatsindiwe n'undi muntu uri kumva buri bucyo umuntu anarahira agahita avuga ngo ejo n'icyo uzajya kurahira ngo nibayimpe ejo ngazaba n'icyo urahira atara niya mamaje ibyo bintu bya barafinda rero nibyawe nicyo kimwe oya ariko nago ari kimwe ba mukobwa wita igihe cyawe subiranya amasheke ugende uje kuragira ingurube ariko usibaretse kumbabaza bingana gutyo utuma ikizere cyanjye ntariko ntago nagita reka tumurekere ikizere